Guhera mu ntangiriro z'ukwezi kwa mata 2015 abarundi batangiye guhungira mu Rwanda kubera impamvu z'umutekano muke u Rwanda rwarabakiriye nk'uko amasezerano arebana n'impunzi rwasinye abigena ndetse bigashimangirwa n'umuco nyarwanda wo gutabara no kurengera umuntu wese uri mu kaga na kivurira u Rwanda rwabubakiye inkambi mu karere ka Kirehe mu murenge wa Mahama. Iyo nkambi ya Mahama iri muri diocese ya Kibungo nimo aba barundi basaga 35,000 baje bavuga ko bahunza umutekano muke bacumbikiwe. Kiliziya Gatolika diocese ya Kibungo ibicishije mu ishami rya Caritas diocese ya Kibungo nk'umufatanye bikorwa wa leta ntiyatanzwe mu gufasha izo mpunzi z'abarundi zari zahungiye mu Rwanda. Mu butumwa bwa Kiliziya habarimo no kwita ku bakene n'imbabare. Numurage w'ivanjiri dufite aho umukene tumubonamo umuvandimwe wa Yesu Kristo nagasenyeze mu ivanjiri aravuga ati nari nshonje kumuramfungurira ku munsi w'urubanza ngira ati nari mfite inyota mu micyo kunywa nari umugenzi ndi impunzi murancumbikira nari umurwayi muransura nari imbohe muza kundeba tisibyo twabigukoreye ryari nyagasani tibyo mwakoreye umwe muri bari bavandimwe banje baciye bugufi buryana njye ubwanje mwabikoreye ubwo rero kwita kumbabare n'abakene mbiri mu butumwa bwacu kuko tubabonamo abavandimwe ba Yesu Kristo kandi no ku munsi w'urubanza tukaba tuzababazwa abo tutitayeho cyangwa tutafashije mu rugo rwego rero mu bikorwa bya Kiliziya kwegeranya n'inkunga zivuye mu bakristu haba mu bakristu mu Rwanda cyangwa se n'inshuti zo hanze badufasha gufasha abakene. Caritas diocese ya Kibungo yahuguye abagore bo mu nkambi ya Mahama kwibumbira mu matsinda azwi nk'ibimina byo kubitsa no kugurizanya. Ese aya mahugurwa yo kwibumbira mu matsinda yabunguye iki? Intu cyamfashije kugeraho cyamfashije kugira ngo ndabonke kujyo ndi bucuruze kuko namutayere bwa mbere ari kubuna cyamfashije kugandonke icyo nkora ntayera nongera ndandaza kuko sinakuronka amahera yonyene ndibu higi mutahe ariko kuba ndi mu matsinda ndagenda nkagurana bakampa nkaza nkongereza mu mutahe nkaza ndabaha inyungu yabo nke nkanabaha n'umutahe wabo. Kwiyegereza amatsinda ni byiza gusa nk'ikintu harimo abantu benshi batabafise ubushobozi bakabahugura bakamenya ibintu bijyanye no kudandaza bakabahugura bakamenya inzira bocamwe kugira ngo barondere ubuzima kuko kujya mu matsinda gusa utari buhugurwe ngo rondera n'icyo ujya udandaza naho uri bujye mu itsinda ntuvuga ati reka ngurane amahera njye kudandaza n'imihwi nta kamaro ariko uyaguranye uvuga ati ndagiye udandaza imihwi ejo nongere ndonke ubumenyi ni byiza bakanabaterana impunga uko beshi hari abavuga ati gye sinojya utanguza umutahe w'ibihumbi 100 ntacyo byomarira cyangwa se ariko bari byumviro byabo kuko n'ibihumbi 200 urabitanguza ukaronka amahera ariko iyo warose amahugurwa bakaguhugura ukamenye uko inzira zose zo kudandaza ufite n'igishoro cy'ibihumbi 10 uradandaza kandi ugasanga kunguka ibihumbi 10 kavyara ibihumbi 100 utandukanye buriho ntaraja muri sirike na kamerona ni Maria ariko maze kujya mu mashyirahamwe narose aho ngurana nkazanunguka mbona kwiteza imbere kubera sirike ntaraja muri sirike nacyo ni Maria niciye muri komunote nta kimwe nakora ariko maze kujya barampuguye menya kwiteza imbere bakangurana nk'abasubiza yabo nanjye akanyungukira nta n'inyungu ndende basaba irenze ahantu byamvanye byarashitse nyene kujya kuntu ugenda uvuga ati no bafise nk'udufaranga nkaba nogira icyo nkora ariko ukabona ntiduhagije ndavuga ati reka ngende mu itsinda nimba ari 2020 ndabigurane nongera ku byo mfise nkore nzoze ndabishyura bukebu ubwo onarabikoze uko ndagenda mu itsinda ndagurana nongera izo twa mfise ubwo ontangura gukora mbona nyene biriko biraza bukebuke kubafasha
guhindura imyumvire imyumvire cyane cyane nkabo bajya mu matsinda bati ntabwo dufite cyo dushyiramo metodologie y'ibibina nuko uzana icyo ufite n'ubumenyi bahabwa bakigishwa uko bazigama cyaba ari igiceri cy'ijana yaba ari 500 bo bakumvikana icyo tuba tugamije nuko bajya hamwe icyambere ni kugira ngo n'ibibazo barimo babona aho babivugira babona aho bahurira babona aho baganirira intego z'ikibina mu kugira ngo bahure n'iyo kategori y'abagore bafite imiryango batishoboye bapfakazi bagabona aho bahurira bakaganira ariko bakanigishwa uburyo bakwiteza imbere bahereye ku tuntu duke bafite tugiye rero dufasha abo bagore bamaze kurenga hafi 2000. Caritas Diocese ya Kibungo ntabwo yahuguye abo mu nkambi ya Mahama gusa, ahubwo yahuguye nabegereye inkambi ya Mahama batari impunzi, nabo ibakangurira kwibumbira mu matsinda. Ese bo hari icyo byabunguye kujya mu matsinda? Ko iyo ugiye aha abandi bari urajijuka mukungurana ibitekerezo aho witinyaga ukabaza ukavuga uti se bimeze gutya, bakagutinyura akakubwira toya bigenda gutya, kuko utagiye ahandi bari ntawe icyo wamenya. Uhoze witinya witinyura aho mu cyaro, umugore wese nabe mu cyaro agaragare ajya ahagaragara abandi aganire n'abandi yitinyuke niho azamenya uko bizigama n'uko bagurizanya. Caritas ndayishima cyane kuko yatumije nitinyuka. Ubu mu mezi mike ndaba ndi umugore witeje imbere, nkuko nkubye nimba naguza kamashini ahangaha noneho ndi gukandagira atari ukunyonganyonga, kumva ko ndabambaye umugore witeje imbere. Ubwo sirike rero Caritas muri rusange ndashima, ibyizi tugejejeho ni byinshi kandi nikomerezaho n'ibindi bigumize bize ibyo dukorera impunzi imbere. Tureba n'izindi kategori z'abaturanyi b'abanyarwanda kugira ngo nabo babenefisiye cyangwa se babone kuri aya mahirwe. Niyo mpamvu rero dufite ibibina hanze y'inkambi abanyarwandakazi ndetse no mu nkambi, ibyo rero bigatuma n'aba banyarwanda baba babenefisiye cyangwa se bamenya kurugo bagira ubumenyi bwo kwifasha ariko bakumva yuko bari kumwe nabo bavandimwe baturanye, kuko inkambi iri ahantu ikikijwe n'abaturage. Iki iyo bire bifasha no muri integration cyangwa se kugira ngo impunzi zumve ko zisanga, ibyo turo tuzigisha tubyigishe ndetse n'abaturage baraho ngaho. Umuyobozi wa Caritas Diocese ya Kibungo Padiri Aimable Ndayisenga aratubwira imbogamizi bagiye bahura nazo. Imbogamizi twagiye duhura nazo ni imyumvire. Imyumvire ya bamwe ariko ntago bari benshi cyane nko ku mpunzi, ahubwo imbogamizi yindi nuko twari dufite abagore benshi bashaka kujyamo. Ubwo ni mbere yuko babatangira gutahuka. Bari gutangira gutahuka kuba bishaka. Imbogamizi niyo twahuye nayo ikomeye nuko twafashe bake ikiciro cya mbere, bafashe hafashwe igihumbi ugenda tuzamuka bitewe n'ubushobozi bitewe n'abaterankunga uburyo babonaga baba inkunga twari twabonye uko ingana, naho ubundi ababishakaga ni benshi. Iyo ni imbogamizi ikomeye. Yenda indi mbogamizi nyuma bamaze tumaze gushyira amatsinda nuko bo hari abatashye amatsinda asa nk'ahungabanye kuko bamwe baratashye ku bushake abandi barasigara. Ubwo rero turiho turagenda twongera guhuza tushaka abasigaye, hari amatsinda dukurikirana ariko hari n'andi batatanye kubera ko harimo abatashye hari n'abataratashye, twongera guhuza ku buryo tuyashyira hamwe ayo matsinda. Ubungubu yose hamwe ndumva amaze kuba nk'131 amatsinda y'abagore, kandi ubusanga itsinda rimwe abagore bakeri barimo nka 25. Ndashimira cyane Kiliziya Gatolika uburyo
nyine isaba Caritas yite kuri abantu mushingano za Caritas nyine hanyuma ariko ngashima abafatanyabikorwa nkashingira abaterankunga bagenda badufasha kugira ngo impunzi ntizibone ntizifatwe nk'ikibazo ahubwo muri bo kuba barahunze igihugu bitewe n'impamvu nitubigize yaho tubakire ndashimira rero baduteye inkunga bose ariko nasaba abandi baterankunga bagira icyo bafasha muri zo kategori dufite kategori z'abakobwa babyariri wabo dufite kategori nyine z'abapfakazi abagore nabo ubona bita ku miryango yabo abana b'impfubyi dufite kategori z'abasaza n'abakecuru bagomba guherekezwa kugira ngo nibura bagere ku ndunduro y'ubuzima bwabo bitaweho ndashimira rero abo baterankunga bagenda badufasha ariko barimo troker umuryango mu gihugu cya Irlande badufashije kandi banadufasha bakomeje kudufasha bashimira bagiye bose Secours Catholique Caritas y'u Bufaransa nayo yaradufashije guhera muri bibiri ndumva nka 2015 na 2016 yahise nayo itabara n'abandi baterankunga CRS ariko kugeza uyu munsi ntabo dufite ntabandi be tugifite iyo mpamvu na kanguriraga n'abandi bose umutima mwiza kugira ngo babe badufasha kuko dufite muri diocese yacu muri agace kacu ibihumbi byinshi by'impunzi 65 si bike ndetse nuko bagenda bahuza impunzi zose ari abavandimwe baturutse Congo ndetse n'abaturutse Burundi kuza muri ya nkambi y'amahama. Ahanga rero ndagira ngo nshimire abafatanyabikorwa n'abadutera inkunga mu kurushaho kwakira neza bariya bavandimwe. Kibungo yabanje kwakira Abarundi ariko ubu n'abanyekongo bamaze igihe mu Rwanda baragenda bimurirwa hariya. Tukanashimira n'imiryango mpuzamahanga yagiye idufasha mu kububakira, mu kubaha amazi meza, ari nayo impamvu n'izindi mpunzi zo mu bindi bice by'u Rwanda cyane cyane z'abanyekongo zigenda zinimurirwa hariya. Tunabitaho rero no mu buryo bw'iyobokamana. Ndashimira cyane abapadiri b'abarezariste n'ababikira bashiki babo abari b'urukundo Refuge de la Charité nabo badufasha mu kubitaho no mu rwego rw'iyobokamana kuko umuntu ntabwo atungwa n'umugati gusa akira n'ijambo ry'ubuzima. Kunda bose ngiriye wowe yenyewe nzakunda n'abandi mu rukundo rwawe nzabwira bose inkuru nziza yenyewe nzakunda n'abandi mu rukundo rwawe nzakunda abavandimwe tubana n'abandi mu rukundo rwawe nzabafasha.